umwisengeneza si ibyivugo, si amahamba, si amahomvu, si amagambo, si amashyengo, ni ukuri uko asa kose burya ni mwiza. Impamo yose umwisengeneza araryoha. iyo bivuze neza interuro nkunda itutagira nyirasenge warisenga, nta rukundo nta mpanuro, uba umeze nk'ururabo mu butayu, umwisengeneza arabaruta rwose arakabaho. ni ifeza, ni ubundi butunzi wunguka. iyo babiri bahuje urukundo rwuzuye, imbuto bateye ururabo rukeneye kuhirwa buri munsi, rugakura rwuzuye utubara, ruhumura bidasanzwe. musaza w'umuntu yubahwe, umuramukazi bibuko, umwisengeneza hebuze kuko antwaje isa n'ihuza ibihugu byombi. muri make ni icyungo n'icyuzuzo mu nteruro. ubundi uretse iby'ubu byaburiwe inyito, nyirasenge w'umuntu ni igicumbi, agasimbura umubyeyi mu kurera imikurire yose y'icyo kibondo kuva kivutse kugeza mu gusaza. abisengeneza bandutira ubutunzi, bandutira umubavu uhumura neza. iyo mbareba numva ubwuzu. uw'umukobwa ni umugabekazi, uw'umuhungu we akaba rwema. nyabusa umwisengeneza araryoha. Solange Production. uzi iyo ukareba ari agahinja maze kakigaragura cyane, uba wumva wagaha utuzina, utubyiniriro twaba twinshi, ubwo ugasoza umwise bebe. aza gusanga ukabona zahabu, yagenda ukamukumbura cyane, impano ukumva wamuha nijuru, urukundo ukumva wagaba umutima rwose. iyo ataguza ntera gusheje. ndumva naguha byose ntatunze, nakakugabiye ishyo ntigeze ntunga, nakakugabiye u Rwanda uruhande rumwe, gusa amadeni nzayafata bitinde, ariko kukwima ngishoboye ni ikizira. iyo umwisengeneza ababaye bingeraho, imisozi ikikiranya n'ibikombe bigatsikimba, inkanga igatembana amarangamutima, nkisanga nagiye kumusura ntateguye ngo irye ibanga mbibiye. wowe wagize amahirwe ukamugira, abe muto cyangwa akuze mureshya, abe inzobe cyangwa se yirabura, uzahihibikanire kumva ko akiriho, ntakakujye kure ngo utuze utekane. umwisengeneza ni ijambo wavuga utitsa, ni igisingizo cyuzuye ibihozo, ni umutemeri ku gaseke keza, ni injishijisha igisabo cy'isugi, ni ubwato bwambutsa benshi. umwisengeneza rero reka mukubwira umwumve neza, niba wamufataga kuriya uhindure, cyo mufata uku nibyo akwiye, murinda ishavu uri nyirasenge. umwisengeneza ntabwo ari uyu, si ugusaba ibyo udafitiye ububasha, si ugukeza mu mage waburaniwe, si utumwa ubugambanyi nabi wabo, si urubori ruzakwinjira rwose, si ntatibyemere rwose. iyo muvuga numva navugishwa, umwisengeneza buriya ni irindi banga, ni inyamanza mu nyoni, dore ko inyerera ntiyone, ikagira amabara aryoheye ijisho, rwose umwisengeneza araryoha. rwose mu nkoni ni umutozo, mwihwa ni umushubi, akina nk'umutavu ukinagira, arakunda akareba nk'inyana mu ruhongo rishonje, ni umuseke uhora utambitse, aho ari nta joro rihataha, hahora urugwiro n'amahoro. sinzi niba uko umubona, ariko namwe mumufata. kutabona umwisengeneza ni ukunyarwa zigahera, kutita ku mwisengeneza ni agahinda gakabije. rwose umwisengeneza araryoha. nyirasenge w'umuntu angana nyina, asa n'ubutunzi bushakishwa. umwisengeneza ni umugabekazi, kumukunda ni ihame. uzabibaze ruganzu ndoragikaragwe, nyabunyana muhisha ruhinanye, ngiryo isano ryabahuje, maze arabunda bishyira kera. gusa sinzanye amateka ngo mwige, ikiruta byose ndi nyirasenge, kandi nabo ni abisengeneza. bityo rero njye ndabakunda, ngizi ntashyo za nyogosenge. kuko namenye yuko utagira nyirasenge yisenga, niyo mpamvu nzahaba ku bwanyu, kandi ndi nyogosenge.